sheri ureze ko nafona njya ntagurira gatoya hindukira urebe ubu naganda kazamuka ndakubonye reka nzamuka sheri biteze sheri sawa kabisa mvuga ngukumbuye ewana amasari yanze kugera nageze hara hepfo ndareba ndakubura bize ngo wambeshe ese ni sawa se hano mumaze kumeze neza twareba se hano twicara tukaganira dusangira agafanta yego nta kibazo cyane ko naniwe unaniwe kiti hano no habona akantu gakonje sawa Esther kundebe ukumfite ibibazo ibibazo kandi mbona waranezerewe waradamaraye nabyuze iki cyana kibanga kingezaho ndacyanga uzindisha n'inkeke ya siyo nduvuze ariko se ubura umwana we ku buryo ntacyo uzi gukora umva se mwana ngangira inama kuko nkunda umugabo wanjye kandi nawe arankunda ariko ikigeragezo mfite nturamukubitwa n'inkuba ngo nuwiragiye ubwo se mwana arinda gutesha umutwe wakwishana mu nzira bigacaho byagaciye ngo iki gusa ushatse kuvuga iki ko numvuneye ubwoba mwireba amacyusa muraho neza yego mwireba amacyusa amacyusa umushyitsi se ko ntamumenye n'uwe uyu mushyitsi rero yitwa Esther twari duturanye ntarashaka inshuti yanjye cyane yego ni karibu murisanga dukunda abashyitsi murakoze warumpozeho nari nkukozeho bwo guteza umbwira ukihamagara kuri telefone rero irambitse ku meza turimo kumwe cyane ngiye kugira ngo nyirebe madamu barayintanze arayinshikuza kugira ngo arebe izina ryawe reka ndumva hari hahiye noneho ushyase gusa ahubwo hari hakongotse hari hakongotse aho ubu urimo ndibaza ni nkaha ko biri bugende kuko zimwe turakaranyije aho abana bari aho ni urayakundira ku ndefana umuntu w'umugabo ni basi yameze neza cyane Bona nta kintu baye kabisa mu minsi sizano kuya agafaranga maze neza kutari buhanyure usumba nakubeshya sinari ndabona muri stress kabisa ibikoresho byose gaye bifite kubera ko imyenda myiza cyane ubundi muri no stress gira ibikoresho byiza kandi ewana biri kugira kubera ko amafaranga waje ufite yose ngiye turavugana ukihaye ukagenda ugasiga ibintu byose none sigaye nararyoheje ukazi biragenda
cyane rwose agakweto keza ibibazo simba nzifite wowe nawe utubwira kabisa mwiza dore cyakira nawe muri iyi minsi ukabije kubura byatari none nyine lockdown yari imeze nabi byatari cyakoze cyo rwose lockdown nawe yangushije maka byatari areba yatari to nyine ariko sinzi ahubwo mbwira mana njye nari kureba nyine mu makuru yabiragiye toto on tworiye yandi cyane kamera na nimero yiwe mana ndetse nifite n'agatushe nta bintu by'ibitaci nimero ye nawe iki ese ntabwo muherukana wapi ni n'akanimero ye yaramaye nawe ukagicamo mana ugiye kumbwira ngo kuva cyagiye ntabwo mujya kubona kare duherukana cyagiye nawe muri abaneza ariko turere ukuntu tubikemura urabizi ngiye gahunda nakozemo ni ugukorera nareba ko nyine kora iyo bwaba ahubwo urana n'umumeri yaranyunguje anumye ari haruguru kandi abona aruje kundeba n'umuntu usigaye mu rugo ahubwo reka tuzamukane hari ibyo tugira n'ibyo tugaruka ngiye ku muhanda se ngiye kureba umuntu ariko tuzamukana ahubwo yaragira neza mabuja boss katarataye kandi mbona bwije cyane kandi nabonye imitondo yagiye ababaye cyane mwatonganye wasenga yiteye mu kabari ariko mama uziko byashoboka hari igihe yaba yiteye mu kabari nanjye niko mbyumva ko nubwo yatahaga bwije ntabwo yagezaga iki gihe telefone ye yayikuyeho ariko nimwihangane araza gutaha nta kibazo wisheri wahageze sheri nahageze okay kanze nkurebe nta kibazo okay meze bite nahise ko waheze mu nzira maze karibu Goodbye keza mukuri kabisa yo ni ndavuga ni no mukuri cyakoze babyishimiye cyane karibu mu rugore she hano waherukaga kera cyane cyane karibu rero dore usanze ndimo ndinywera akantu hano rwose ndakubona shiri hano ahantu waherukaga kera kabisa usiko umva
neza neza ahubwo wagira ngo wari waragiye mu mahanga ukuntu usigaye usa noneho shamana we sinzi ishuwa wakize sheri bizi rero dore njye hari akantu ndimo ndanywa muri ino minsi usanga uzi ko nikundira rikeri kamuzanireho nawe wisomeye ariko nawe ukunda rikeri cyane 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 kabisa turakanu niko mba maze iminsi ndimo ndisomera nawe ukunda rikeri nawe n'ubuhe bwoko iyi ngiyi dore rwose nubwo biri mu kazi byatari numva ukuntu kameze neza cyane mbona utameze neza ntabwo umeze neza byo kabisa uzi kwitegereza none se wabaye iki kandi banashaka kugira ngo wishime rero uko mbona uko mfite mushiki wanjye umerewe nabi cyane iyo ndebye ubuzima abayemo umva bituma numva nashinga urugo nyiri umwana kugira ngo ave muri ubwo buzima ze twibanire rwose mushiki wawe mushiki wanjye nawe rwose ukunda kunsetsa cyane none se ufite mushiki wawe natazi ndamufite yitwa Uwiragiye uzi ahantu aba ukuntu mukasa muhoza ku nkeke ariko nzakora uko nshoboye kose ku buryo buriya buzima azabuvamo nditeguye kugufasha hano hose shuba wow thank you umva cyakoze aho uranshimishije cyane serivisi mukunda urankunda umva nanjye rero bitewe n'urukundo ngukunda do wow umva nkubwire byabo ni ibyo gusa se yewe imana nyinshi mbazifite wow umva buriya nicyo kintu ngukundira nuko ibintu byose umva nuko mu ibintu byose we nuko byose ubikora mu buryo bw'isi cyane se sheri cyane kuvuga ngo ubwo wiyemeje neza ko ewana tuzagendana nanjye ni urugendo rukomeye umva seri hose utagira ngo ni ibi byanga kuko urumva ewana n'igipfunsi umuntu azanagitera ariko ibintu byose bikagenda mu nzira nziza ariko Uwiragiye ikaramu ufite ni iyande mama uzi ko yari yamfatiye ikaramu ariko Uwiragiye uri muzima cyangwa warasaze ugira amatwi cyangwa nayo wumva iyo ubwiye ngo ntuzongere kumfatira ibikoresho by'umwana ntabwo wumva reka nase nikaba kaje kakicara nawe muri salo ntabwo nakubwiye ko uzajya wicara muri salo ariko siko hari gatatu wagiye hanze vuba ko kameze jyana n'umwanda wawe gira vuba nawe jya ubika bino bikoresho byawe ubundi wowe nakubwiye kangahe ujye ubibika iriya nshinzi y'umukobwa nzongera kubona yabifashe nawe nzagukonda wagira ni bakubifata gusa ntuzongere kundegera ngo bakujyanye ibikoresho Niko sibura ko nara wicaye hano wigunze aho mbona utishimiye wajingije bite
ni ntacyo nta kintu uri kunyuma urambeshya nta kindi gitumye wicara hano wigunze atari mukakarangwa amafaranga si ubu koko mubwiza ukuri ndamutse se mubwije ukuri nzi n'umujinya papa agira bagashwa ubuse abasaza banjye bazarerwa nande oya reka mubeshye nta kibazo papa nuko numvaga nshaka kuba ndi njyenyine niyo mpamvu nanicaye hano icyo ni cyo kibazo mfite sinibaza impamvu umwana mu bandi aba ashaka kuguma wenyine ariko ibyo bintu ndaza kubimenya